shunga marashi guku misuzarashi azangwe no kudukizibya tugo sashimwe inshuti z'umusaraba twongeye gushima nanone sinatuza gushimira abaririmbyi ati ntibizakoma biruko ntabwo bizahora biruko ku muntu wizera Imana ntabwo bihora biruko
kumuntu z'ijambo ry'Imana ntabwo bihora bityo nshuti yanjye. Uyu mugoroba ndagira ngo nanone dusubire ku ijambo twaraye twumvishije igice kuva igice cya gatandatu. Mushumba yaduhaye ku ijambo rivuga ngo ese wakwemerera Imana kukubohora. Ndatekereza nk'itorero ko turi mu bihe by'ukumva dushaka kubohoka. Ndatekereza ko umutima wawe wakabanje ukumva kugomba hari uburetwa, hari ubuzima ubayemo igihe kinini, bikwiye ko winjira mu gihe cyo kwinjira mu masezerano yawe ari ukubohotse. Yesu ashimwe. Ndagira ngo rero twinjire muri iki cyiciro nanone cyo kongera gusenga Imana ngo itubohore, ariko cyane cyane hari ijambo, hari amagambo yavugiye avuga ati iyo ubaye mu buhe bw'agahinda, iyo ubaye mu gihe kirekire cyane cy'imibabaro, iyo ubaye mu gihe kirekire cyane cyo kurira, ibaye iyo utinze mu kigeragezo mu yandi magambo, iyo utinze ahantu, hari rimwe na rimwe uburyo dukwiye tujya tubona ubaye mu kintu runaka ugatangira kuvuga uti naba babintera, naba bantu, n'umuryango, ni karande, n'ubuzima. Ariko ku bantu b'Imana yavuze ngo ukwiye kwavansa. Iyo winjiye cyane muri iki gihe cyo kwinjira mu cyiciro cyo kuva tujya, ariho avuga ngo abarundi baravuga ngo ni ukuvayo, kandi koko dukwiye kuvayo. Imana yabwiye Mose, Mose hari igihe nawe yashidikanyije aravuga atari koko ko mbwira Farawo ngo nirekure narekure ubwoko bw'Imana, hanyuma imibabaro ikarushaho kwiyongera. Koko Imana yavuganye nanjye, kasubireyo mubazi. Uzi uko Imana yamubwiye ati ndi Imana yavuganye na Aburahamu, ivugana na Isaka, ivugana na Yakobo. Ndi Imana idahinduka. Ndi Imana ishobora byose. Imana ivuga ngo ishobora byose, ntabwo ivuga kukukiza ubukene gusa. Imana ivuga ngo ishobora byose, ntabwo ivuga kukwambika gusa, nivuga kuguha akazi gusa, nivuga ivuga ko icyaha cyakunaniraniyeho, amagambo yakunaniriyeho, irabanza ikagufata wowe ubwawe, ikagushobora, ikaguhindura, ikabanza ikaguhindura. Nagira ngo dusenga, hari ibintu tugiye gusengera muri iki gice cyo kugira ngo twemerere Imana itubohore. Tubanze dusengere ubuzima bwacu ngo bubohoke ku cyaha, tube areze imbere y'Imana, tube supre imbere y'Imana. Ikindi cya kabiri turi busenge, tumenye ko Imana ishobora byose muri bya buretwa bwakunaniraniyeho, muri bwa buzima bw'imibereho itandukanye bwananiranye. Wemera Imana yuko ikura ahantu ikajyana ahandi. Ni Imana ishobora byose. Reka dusenge. Data, tuje imbere yawe turakwinginze ngo uduhindure twebwe ubwacu, uduhindure kwimura ibyo tubayemo igihe kinini cyane, ngo nuko bambwiye gutya, nuko ari runaka wabigizemo uruhare, nuko ari intambara zituruka twebwe ubwacu mu mitima yacu. Mana, urondore uko tumeze, urondore imitima yacu, urondore ubuzima bwacu, urondore ubugingo bwacu, urondore ibitekerezo byacu. Turasaba kugira ngo twezwe imbere yawe. Turasaba imbaraga zo kwezwa. Kubohoka ni ukwezwa. Mwami Imana, ijambo ryawe mu Batesalonike haravuga ngo nta kindi nabahamagariye mbere na mbere, nabahamagariye kwezwa. Mwami, dusabye kwezwa nk'itorero mu gihe nk'iki. Turasaba kwezwa n'ubugingo bwacu, n'abana bacu, n'imiryango yacu, n'ubuzima bwacu bube ubwejejwe imbere yawe.
mwami numara kutubohora ukatubohora mu ngo y'icyaha cyatwizingazingiyeho mana turasengera uyu nguyu ibyaha byananiranye kugira ngo yezwe rwose abohoke rwose ku ngo y'umwanzi satani turinjira mu cyiciro cy'uburetwa bukomeje kuganza ubugingo bwacu mwami watubwiye ngo se turakwemerera kugira ngo tubohore mana turaje nk'itorero turi mu bihe byo kwakira mwami gucungurwa kudasanzwe n'ukuboko kwawe gukomeye turahamagara gucungurwa imitima yacu turasengera gucungurwa imibiri yacu irwaye turasaba gucungurwa mu kutizera Imana kubera imibabaro n'agahinda tumazemo igihe kinini turasengera kugira ngo ucungure ibitekerezo byacu byapfuye ucungure imibiri yacu irwaye inaniranye ucungure ubuzima bwacu birababaje bene data kwegera Imana utizera ijambo ry'Imana riravuga ngo kandi umuntu utizera nabasha kunezeza Imana birababaje nk'umubyeyi kubona umwana agira icyo akena agahamagara umukozi wo mu rugo ati ndashaka kwambara agasaba abaturanye ati nimungurize amafaranga agasaba biswi hirya no hino byababaza cyane ni ko Imana igitubona iyo twirwariza dukeneye ikintu iki tukajya mu bohanzi tukajya kwiguriza tukajya hanze tugiye gusengera Imana iduhe imbaraga zo kwizera Imana yidusenga ni Imana iducungura muri ubwo bubata bwo kutizera twizera Imana ishobora byose Imana iba hose Imana izi byose Imana irondora byose Imana no mu gihe cyumaze igihe kinini mu mubabaro Imana burya ibifite ngo ikikora aho ngaho hagataho naho waba uri mu mibabaro muri iki gihe naho waba utawe naho wabona uri wenyine nshuti yanjye menya ko Imana hari ikirimo kurema mu buryo budasanzwe reka duhamagara imbaraga z'Imana zireme nonaha ubuzima bwawe buhinduke ubwejejwe zireme nonaha ubuzima bwo kwizera zireme nonaha imbaraga zihindura imibereho mu izina rya Yesu Kristo haguruka dusenge data mu izina rya Yesu Kristo turasenze muri aka kanya twebwe nk'itorero mu bihe nk'ibi byo kuvayo byo kuva muri Egiputa mu izina rya Yesu Kristo turasenze mwami udukize kutizera udukize kutizera udukize kwiringira ibyo tubona udukize kutizera ijambo ryawe udukize gushidikanya n'ukuri koko mana tubaye mu bihe bikomeye kandi mu gihe kirekire n'ukuri hari umuntu umaze igihe kirekire mu burwayi n'ukuri koko hari igihe tumaze kinini mu bukene n'ukuri koko hari igihe tumaze mu gahinda n'imibabaro ariko ntago ibyo bivuze kuri Imana itatuzi itadutekerezaho wicaye imbere y'uburyo bwa data wa twese Yesu Kristo ni wowe utwiringira ni wowe banze ryo kwizera ijambo ryaravuga ngo ni wowe banze ryo kwizera mwami Imana turasenga kugira ngo tukwizere wadushunguza ukuboko gukomeye ukatuzanisha ineza yawe cungura ubwoko bwawe muri iki gihe dushungure nka Omega mwami w'abami tuvaneho icyo gitwikirizo gitwikiriye ibitekerezo byacu imibiri yacu ubuzima bwacu ibyo dutekereza bidafite imbaraga birangira by'akanya gato mana tutumbire Kristo we banze ryo kwizera utwongerere ubwenge utwongerere ubwiza uduhe imbaraga twongeye gusenga muri aka kanya mwami ngo ducungure mu cyaha cyatunaniranyeho turahamagara imbaraga zo kwezwa turahamagara kwezwa ubuzima bwacu kwezwa nk'itorero mu gihe turimo twemereye kubohoka mwami utubohore ku cyaha n'ingo yariyo yose twizigiyeho kwinjira mu buzima bwo kubohoka rwose ushimwe nyagora ku ngomawe ushimwe kuri Imana nziza ushimwe ko dutegerezanya amatsiko ubwoko bw'Imana ubuzima bwacu gucungurwa mu gihe nk'iki ishimwe icyubahiro byose nibikugarukire mu izina rya Yesu Kristo amen amen Imana yacu ishimwe cyane twongeye guhura kuri uyu munsi
wa karindwi twumva ikimana itubwira ni byiza mwene data kuba imbere y'Imana ni byiza ko wafashe uyu mwanya ntucika intege ntubabazwe n'ibyo kurya wariye wishe gahunda no kuri hamwe no kwizera Imana iraza kubigushoboza iraza kubigushoboza twiyiriza kugira ngo amaso yacu ye kukomeza kuba kubiryo gusa ahubwo twiyiriza kugira ngo amaso yacu abe kumana kurusha ibindi byose bijya biturangaza Imana yacu ishimwe uyu ni umunsi wacu rero wa karindwi nshobora kukubwira ngo ikintu nakuye muri iri somo rya karindwi rya chapitre ya karindwi nuko abakomeye bose b'ubu buzima uyu munsi batangiranye no gutsindwa abakomeye bose uyu munsi batangiranye no kweseya ibintu bikajya bibananira rero su kugerageza bikakunanira bivuga ngo Imana ntiri kumwe nawe ugerageza bikakunanira ikibi wizere gusa nubura kwizera ubisabe ariko gutsindwa cyangwa ko bikunanira kuba dukukagerageza bikanga ukongera gusubiramo bikanga icyo kintu uvuga uti naragerageje ntabwo bivuga yuko Imana idahari kandi ntibivuga ko Imana itazaguha insinzi ako kantu ndagusabuka biki Imana irahari ngo iguhe insinzi tujye gusoma rero chapitre ya karindwi nziko mwayisomye ariko niko gahunda ibimeze tutari twasoma ndagira ngo tuzirikane nziko bene data benshi muri Omega Church mwumva audio ntabwo mukurikira kuri YouTube abakurikira Imana ishimwe ariko aba audio niringira cyane yuko tugerageza kuyigira ngufi gushoboka no kwihuta kugira ngo muze kubasha kuyitelecharge ye kubagura dukora ku buryo ubutumwa bugera kuri buri muntu wese Imana yo mwijuru iduhane umugisha namwe abari kure hirya no hino mudukurikira mushima kuzumva mushima gusenga n'ukuri muraritswe namwe cyane Imana ibaho umugisha uwo mugisha yatubwiye kukuntu yaturaritse katubwira gusenga bikugereho mu izina rya Yesu chapitre 7 cyangwa se chapitre ya 7 Uwiteka abwira Mose ati dore nkugize nk'Imana ushobora gutekereza ko bitabaho uziko bibaho nkugize nk'Imana kuri farao uravuga amagambo yange nkugize nk'Imana kuri farao Aroni mwene so azaba umuhanuzi wawe muri timu y'abantu babiri Yesu ashimwe uzaje uvuga icyo ngutegetse cyose uje utega amatwi wumve icyo mvuga Aroni mwene so abibwire farao kugira ngo areke abayisraeli bave mu gihugu cye tukiraho mwene data Imana ikora uko ishaka Imana ikora ibyishaka Imana itumiye ushaka ese urabyibaza kugira ngo ikoreshe abantu babiri ivuge ngo wowe uzumva Imana hanyuma uyu nguyu ashyire mu bikorwa nifuza ko nawe uba mu mirimo wumva uzi neza akazi kose ukora wumva wabwiwe n'Imana ukaba uri mu bintu wumva wabwiwe n'Imana byubyubaha kugeza ku ndunduro Imana ishobora gutanga imirimo Imana ishobora gusobanura ukuntu imirimo izakorwa bishobora kuba bitari byakubaho ariko ndagira nkubwire bibaho ku Imana isobanura uti uyahagararaha uyu nahagararaha uyu nahagarara bibaho cyane no mu byawe bwite no mu rugo rwawe n'uburyo ushobora koorganiza abana bawe bwite ndagira ngo nkubwire uhishurirwa urenza aya makuru yo muri Isiraeli Imana igivuga ngo uyu arakora iki uyu yakora iki kuko Imana niyo yaremye abantu kandi ibaremana impano n'ubushobozi ibyo nuzemera uzabona bisohora mu buzima bwawe cyangwa ahantu uri ubone biriho birakoreka ariko ubyemere tekereza gutuma abantu babiri ukabapanga kuriya Yesu ashimwe cyane gatatu nange ndabateguje nzanangira umutima wa farao ngwiza ibimenyetso byanjye n'ibitangaza byanjye mu gihugu cya Egiputa wakwibaza uti none udutumiye iki kandi uzi kuzanangira umutima ariko byumve azaba ariho agoyayiza ibimenyetso n'ibitangaza mu ruhande rw'abakurwanya ariko farao ntazabumvira maze nzabababarisha Egiputa ukuboko kwanjye nkuri ingabo zanjye ubwoko bwanjye abisirayeli muri icyo gihugu mbakuzeyo ibihano bikomeye Isiraeli ubwoko bwayo wowe wiswe ingabo y'Imana ingabo yanjye nyivana aho hantu n'amaboko yanjye akomeye n'ibimenyetso n'ibitangaza abanyegiputa bazamenya yuko ndu witeka encore une fois atugaruriye ko abashaka ko ababireba bamenya ko ari Imana
sibi bintu by'Imana ikora rwihishwa oya Imana ikunda icyubahiro cyayo ubwo nzarimbura rero ukuboko ukuboko ubwo nzarambura ukuboko ku gihugu cya Egiputa ngakura abayisiraeli muri cyo noneho twihute Mose na Aroni bagenza batyo uko Uwiteka yabategetse abariko bakora Mose na Aroni bagenza batyo uko Uwiteka yabategetse abariko bakora shyiraho izina ryawe uko Uwiteka yategetse akaba ari gukora ibyo Uwiteka yagusabye akaba ari byo ukora uburyo Imana ishaka kwikuvana muri icyo kibazo akaba ari gukora Mose yaramaze imyaka 80 avutse ibaze na Aroni yaramaze imyaka 83 ubwo bavuganaga na Farawo Uwiteka abwira Mose na Aroni ati Farawo nababwira ati mukore igitangaza kibahamye nimushaka ukuntu munyene mwiyemeza namwe ubwira Aroni uti endi inkoni witwaje uyijugunye hasi imbere ya Farawo kugira ngo ihinduke inzoka Mose na Aroni binjira kwa Farawo bakora icyo Uwiteka yategetse bakora icyo Uwiteka yategetse Aroni ajugunye inkoni ye hasi imbere ya Farawo n'abagaragu be ihinduka inzoka Farawo nawe ahamagaza abahanga n'abarozi ngo bande abahanga n'abarozi abahanga mu bibi n'abarozi bi aribo bakonikoni ba Egiputa nabo babigenza batyo babikoresheje uburozi bwa mwene data umurongo wa 11 wiyumvire abarozi abakonikoni abahanga bakoresheje uburozi bwa nabo baraperforming ibitangaza umuntu wese muri bo ajugunya inkoni ye hasi ziba inzoka nyinshi cyane maze inkoni ya Aroni imira izabo haleluya umutima wa Farawo urangura nangira ntiyabumvira rwose uko Uwiteka yari yarabivuze icyago cya mbere amazi ahinduka amaraso bagiye kureba icyago cya mbere kigomba kwemeza Farawo Uwiteka abwira Mose ati umutima wa Farawo urangiye yanga kurekura ubwoko bwanjye ngo bugende yanga kurekura ubwoko bwanjye ngo bugende mu gitondo uzaje kuri Farawo doruzaba azaba ajya kuruzi nawe uzahagarare ku nkombe y'uruzi umutegereze kandi uzitwaze ya nkoni yahindutse inzoka umubwira uti Uwiteka Imana y'Abaheburayo yakuntumyeho ngo reka ubwoko bwe bugende bumukorere mu butayu none ugejeje ubu utaramwumvira umva ijambo rikuvugwaho mwene data ngo Uwiteka ariho arabwira Satani ngo reka umukobwa wanjye reka umuhungu wanjye reka uwo mupapa reka uwo mumama ankorere ntashobora kunkorera umuhambiri urutyo ntashobora kunkorera umuziri kurutyo ntashobora kunkorera umutsikami urutyo rekura rekura kugira ngo ankorere abohotse 17 Uwiteka aravuze ngo iki niyo kizakumenyesha ko ari Uwiteka dore ngiye gukubitisha amazi y'uruzi inkoni nitwaje ahinduke amaraso amafi yo muruzi apfe uruzi runuke abanyegiputa babihirwe n'amazi yo muruzi Uwiteka abwira Mose ati bwira Aroni uti jyana inkoni witwaje urambura ukuboko kwawe hejuru y'amazi yo muri Egiputa ku nzuzi zabo no ku migende y'amazi yabo no ku bidendezi byabo naho amazi aretse hose ahinduke amaraso kandi mu gihugu cya Egiputa hose hari bube amaraso mu mivure y'ibiti mu bibindi by'amabuye hose Mose na Aroni babikora uko Uwiteka yagize ate yabitegetse amanika iyo nkoni akubitira amazi y'uruzi mu maso ya Farawo no mu maso y'abagaragube amazi y'uruzi yose ahinduka amaraso amafi yo muruzi arapfa uruzi ruranuka abanyegiputa ntibabasha kunywa amazi yo muruzi amaraso aba mu gihugu cya Egiputa cyose abakonikoni n'abanyegiputa babigenza batyo nabo babikoresheje bwa burozi bwabo umutima wa Farawo uranangira ntiyumvira Mose na Aroni uko Uwiteka yari yavuze Farawo asubirayo ajya mu nzu ye nibyo ntiyabyitaho abanyegiputa bose bafukura bugufi bw'uruzi kugira ngo babone andi mazi yo kunywa kuko batabashaga kunywa ku mazi yo mu ruzi Uwiteka amaze konona uruzi bimara iminsi ngahe 7 icyago cya kabiri kiba kiraje igihugu cyuzura iki ibikiri Uwiteka abwira Mose ati injira kwa Farawo umubwira uti Uwiteka aravuze ngo reka ubwoko bwe bugende bumukorere urumva inkuru iki kuvugwaho mwene data rekura Satani umukobwa wanjye ajye kunkorera kandi niwanga kubarekura aragabiza igihugu cyawe cyose ibikiri uruzi ruruzura ibikiri bizamuke bijye mu nzu yawe no haruguru
no ku buriri bwawe no mu nzu y'abagaragu bawe no mu mazu y'abantu bawe no mu nkono zawe no mu byibo muvugiramo imitsima ibikeri bizazamuka bijye kuri wowe no ku bantu bawe no ku bagaragu bawe bose amen imana yacishimwe imana ndagushimye kubwira ijambo rihumugisha ivugire injira mu mitima y'abantu abariho bagutakambira bose babwire uko batekereza babwire ibyiza ubifuriza babwire inzira banyura bahe amayeri y'inzira babwire uko urugendo rwifashe ubakomereza imitima kandi mwami ubahe kukwizera gukuru umwizerwa ni mu izina rya Yesu mbisabye nizeye amen Yesu ashimwe cyane aha mbere rero twahasobanuye cyane imana ishobora kugutumana n'undi muntu Imana ishobora kuguhamagarana n'abantu batanu. Imana ishobora kuguha akazi kandi kaguha abo mukorana. Ibyo mu buzima bwa ntuzagira ngo ni ibintu biba mu rusengero oya mwene data. Biba ahantu hose. Sinzi birashoboka ko warukeneye kubimenya. Birashoboka ko nakazi wakoraga cyangwa ibyo ukora ubijyamo comme tu veux. Oya. Umwana w'Imana amenya ko atari uwe ngo yigenge. Amenye ko ibyo akora byose ari by'Imana. Amenye ko imishinga yose akwiriye kuyimana. Nubwo akabiri ibintu bigarutse kuva dutangiye ku munsi wa mbere. Ndagusaba ngo ntukagire ibintu ugira ibyawe. Ntukagire ibintu ugira ibyawe. Ikintu cyose menya ngo Imana izajya guha gahunda uko zimeze. Kandi ukuyegera niko ishobora kukubwira ibirenze n'ibyo yakubwiye. Yesu ashimwe cyane. Igikuru wumvira Imana. Aho twahasomye twarangije. Turangije rero hari ikintu gitangaje cyabaye. Ngo abanyegiputa bazamenya ko ndu witeka. Ubyumve neza. Imana ishaka ko ibintu ikora nabanzi bayo. Nabanzi babana b'Imana babimenya. Ntabwo ari ibintu byo gufefeka. Ejo twarabivuze. Ntabwo ari ibintu niba wowe ufite ibintu by'ubuhamya ni nayo mpamvu dutanga ubuhamya bene data. Dutanga ubuhamya kugira ngo duce intege Satani. Tuvuga imirimo Imana yakoze kugira ngo tuvuge gukomera kw'Imana yacu. Ntabwo abavuga ubuhamya mbibigishe ntibabuvuga biyogeza. Ntibabuvuga babashyira hejuru Imana baca intege Satani. Imana ikunda umuntu utanga ubuhamya. Imana ikunda umuntu uvuga gukomera kwayo. Kuko bishyira hasi Satani. Kandi Imana irabikunda. Ishaka ko Satani amenya ari we Farawo. Ishaka ko amenya ngo uwiteka arakomeye. Ishaka ko Satani amenya ngo kanseri Yesu arayikiza. Ishaka ko umuntu wakize kanseri, umuntu wakiziki, ahagarara kabivuga nk'uko Sister Harriet ejo yatubwiraga. Guhamya bituma abazimu n'abadayimoni bari bamuhagurukiye bose buriye. Baravuga ngo hey, nguzi ko ahamije, nguzi ko abivuga. Kuko abavuze ngo hejuru yazambaraga hari izindi mbaraga. Hallelujah. Mwene data rero ntuzagire ngo abavuga nababonye za miliyoni abavuga nababonye ibintu bikakaye oya ni umutima ushima wose biterwa no gushima kwawe biterwa no kuntu wakozweho biterwa no kubuvuga uti no Imana yagaragaje gukomera kwayo rero Imana yashakaga ko Farawo abimenye Yesu ashimwe niyo mpamvu yavuze ati nzanangira umutima we nzakora ntazumva ariko nange nzajya nkora ku buryo azajya abona gukomera kwanjye Imana yacu ishimwe cyane noneho atumye iki atumye Aroni na Mose arababwiye ati muragenda muvuge muri hari ikintu cyanshimishije nshaka kukwereka wowe ukorana n'Imana we mu Kristo ukorana n'Imana ariko waroye neza ukuntu Imana yafashe umwanya wo kutubwira ngo nuko witeka bwira Mose Mose akagenda akabwira Aroni. Mose na Aroni bakagenda bakajya kwa Farawo. Ubonye neza urutonde rw'ukuntu abantu bagomba kumvira. Ese ubonye neza nta kintu kitwereka nta kintu cyaubrijaga Mose kwemera iby'Imana ivuga. Mwene data uziko Mose koko yashoboraga no kuvuga ati icyamwinaniraga ni imbaraga nkize. Kwisuzugura kwe. Ariko uziko yemeraga kuvuza ari Imana. Sinzi wowe nshuti yanjye. None wowe byaba bipfira ahantu utanemera ko ari Imana ivuze. None wowe byaba bipfira ukabutigaya, ukabutibonaho intege nke, ukaba wowe rwose ubona banaguhaye n'umurimo wawe emera uwo ari wo wose icyo watangira wakemera washima Imana. Ariko ukaba probleme yawe ikaba iri hagati yo kumva Imana nawe. Saba Imana wumva ijwi ryayo. Saba Imana ujye urokonesa igihe ivuze. Saba Imana umenye ni ryari ivuze
yisabe irabiguha niba utazi kumva ijwi yawe ubwite imana sinjye amenya ni rya ruvuze abavuga butumwa bagara kuri podium nkagira ngo nabantu narangiza nkane zanirebera bambaye barya bavuze bagira barya bakoze ibingi bingataha saba imana iguhishurire ni gute ivuga saba imana iguhi ijambo ryayo uje wumva imvugo yayo nk'ubu tuvuga ubyumve kuri kubwira Mose rero yumvaga imana neza cyane kuko atumvise imana nta nubwo yajya kubwira Aroni haleluya uzi ko atumvise ko ari imana atajya kubwira Aroni kuri ya nokwizera nuko ngo nzu wambwiye nzu wavuze niyo mpamvu nange mbibwira Aroni dore ikindi kiza cya Aroni uzi ko Aroni muzi ko Mose yari murumuna wa Aroni mwabonye ko batubwira imyaka yabo ariko bene data jujonjora bibiliya buri kintu kibyaza umusaruro w'umwuka Nimwibaze ko batubwiye ngo Mose yarafite imyaka 80 Aroni 80 ntibashaka kutubwira uko barutana turabizi bavaga indimwe ariko barashaka kutwerekana ikintu barakuze bari abantu mu myaka barakuze ariko baracyari kuri exercise yo kumvira Imana wowe urindese ndi muto babwiye Timoteo ngo ntakagira uhinyura ubuto bwawe imyaka ntakivuze barakuze ariko hari kindi bashatse kutwereka uziko Mose ari muto ya kuri Aroni Aroni yanakitwaje ikintu cyo kuvuga ngo ubu peti uri muri umuna wanje ndakuzi tuguheka ndakuzi yanakitwaje ibyo muzi impamvu mbivuga mu nzu y'Imana ibyo bibazo birahaba mu bana b'Imana habi bibazo by'imyaka mwoka byaramwe we mu bana b'Imana habi bibazo by'imyaka koko ku muntu muto nk'uyu ngo niwe wabagize chef wa departement ngubu koko ngo mu burambe bwanje umuto yagiye kunyobora ibyo mwijuru ntibibayo mwijuru ntacyo bibabwi Yesu yatangiye gukorera Imana afite imyaka 12 mwijuru ntacyo par contre mwijuru baratubwira ngo umukuru tumwubahe twubahe imyaka bamwe tubafate nka ba papa abandi tubafate nka ba mama abandi tubafate nka ba dada abandi tubafate nka ba grand frère basanzwe bene data icyo nicyo kiri mwijuru mu bwami bw'Imana rero nta bintu byo kuvuga ngo ubu uyu nguyu no Dawidi ayoboye ari wakangahi wabo mu bwami bw'Imana birashoboka ko ushobora kunanirwa kumva ijwi ry'Imana kuko rivuzwe n'umuntu muto yakuri wowe birashoboka ko ushobora kwanga kwakira ijwi ry'Imana kuko udashaka kuribona muhagaze imbere yawe Uteruye ubutumwa akagusanga mu rugo akazaje kukubwira ubutumwa uramusuzugurira uko yambaye uramusuzugurira uko yize ibyo bintu mu bwami bw'Imana none ndashaka guhuza ijwi ry'Imana nawe haleluya ndashaka kugufasha ngo uyu munsi uhindure birashoboka kutazi uko Imana ivuga kuko abantu bapinga abantu urabanza ukabavanaho neza none na bibiliya kugeza imbere ukubitamo logique buryo umeza cyo buryo bibiliya yirebera mu bwonko hindura mu izina rya Yesu turi muri operation bohoka bohoka ho hano nshuti bohoka kuko Imana izazana umwana muto kuri wowe sirimwe nge si kabiri si gatatu nganirizwa n'abantu bato nshobora kubwirwa ikintu gikuye n'umwana muto noneho nshumbye ntabwo ibyo binize nimero ntizikora mwijuru ntabwo bareba ibyo bintu mwijuru bareba ngo nagutumye kandi watumitse nta kindi icyo rero ugisibure mu mayira y'ubuzima bwawe iyo uri imbere ya bibiliya none waba utonora ukareba ngo ariko abahungu ba Yesaya ngo ubundi buryo bari bandi ngo none ugakubita oya jya usaba mwuka wera uti makubona ibyo wavuze magusobanukirwa ijambo ry'Imana Mose ajya kuri Aroni aremera Uwiteka arababwira ati noneho uyarumva hanyuma nawe ubyakire nurangiza ugende ukore Aroni yashoboraga kuvuga ati ntabwo nemera ariko mubanze mubanshimirire barumviraga tubashimire ko bumviraga dushimire Imana ko bakiraga amagambo y'Imana nk'amagambo y'Imana ndasenga ndasaba Imana mu izina rya Yesu ngo Imana igenderere saba dukurikiye gusa ariko icyampa ngo Imana itere umutima mu bantu wo kuyitinya kuko kuyitinya no gushaka kumenya ubushake bwawe no kubukora icyampa ngo Imana igenderere abantu bavaneho code bavaneho ibintu bishyizeho bashake ijwi ry'Imana bashake gukora ku Imana barebe ukuntu Imana izayiruka kuko Imana iravuga ejo twabonye ukuntu abantu bananiwe kumva kubera imibabaro
ariko uziko hari abandi bananirwa kumva kubera kuvuga ngo c'est trop beau pour être vrai ngo ubukwera ibi bintu twabayemo turabivamo unyumvire gukubita ha mu mutwe bikanga ntugashakisha ibintu by'Imana ngo bishakire mu bintu by'ubwenge burebure Imana rekada yaravuze ngo abanyesi abanyabwenge bise ngo yarabahinyuye ngo bupfo bw'ibibwirizwa nibwo bwakijije abantu ntabwo Imana iri mu bintu cyo gusobanukirwa kandi ntiyanza biga nuko tumenya tugahishurirwa ibintu ariko hari ibintu bidakora imbere yayo barumvira dukomeza bakoze iby'Imana yababwiye barangije farao ubwo aravuga ati ukoze iki ngo tukwemere Yesu bajyaga bamuga ngo ukoze iki abafarisayo n'abanditsi akamubwira gira akantu ukora gira ikintu nawe ihamye nawe umuntu yari yaza akakubwira ibintu by'Imana akakwereka ibintu ukamureba ugahera hasi ukageza hejuru ariko yabanje akikiza yabanje akagira ikintu akora ntihagira ibintu iyi ndwara ya farao yaje mu bana b'Imana iyi ndwara ya farao iba mu itoro rya Kristo niyo mpamvu muzasanga ahantu habaye ibitangaza dushikirayo kandi nukora ibitangaza ndaje mpagere adatunganye puroto atezwa adatinya Imana atubaha Imana ariko kubera ibitangaza uyu ni umwuka wavuye kwa farao kuva muri rimwe ukoze igitangaza ashaka ikintu ukora kandi yarabeshyaga abantu bashakisha ibyo bintu byo kuvuga ngo ndemezwa niki ariko buriya bakoze batya nakwemera ariko buriya habaye iki rwose nakwemera baba babeshya farao ibitangaza byaragiye bigera ku 10 tuzabisoma umuntu ushakisha kuvuga ngo nyemeza banzu nyemeze gira ikintu kinyemeza ntabwo yemera purota niyo wagira ute bene uwo niyo yagira ute iba ari indwara umutima urarwaye kutizera ngo ufite uburwayi ntiwizera gukira no kutizera Yesu ashima ni farao wabisabye rero igitangaza direct gihita kiba kinkone Uwiteka abwiye Mose Mose akabwira Arone Arone akagenda gakora mbese ya cycle amaze gukora inkoni byari inzoka babirebo reka farao ahagaze areba n'abagaragubi mwabiziboneye namwe muzi byabaye farao ahamagara abakonikoni ahamagara abarozi ahamagara bitwa abo yita bahangabe murumva ko yari yibitseho izindi mbaraga nawe Imana itufashe mu izina rya Yesu niba hari izindi mbaraga wibitseho niba hari biheko wibitseho niba hari imigozi wiziritseho niba hari ibintu witwaza ngo bikora feri mu izina rya Yesu uyu munsi ubijugunye uyu munsi ubijugunye kuko Uwiteka agomba kukwereka imbaraga zirenze ibi utwo tuntu witwaza muzi ko uyu munsi bigera mu nsengero twabimenye abarozi se ntibaba mu nsengero baje kuzimya abasenga baje gusinziriza abantu baje bari kuri mission ya Satani shebuje ako mu izina rya Yesu baba dutegereje ko imbaraga zacu zizabamira arangije ngo ba bantu nabo barakora mwene data wano ufite ikintu ushaka kukubwira iyaba twari twemeranije inshuti yanjye yuko ibintu Imana ikora hari ibintu Satani yigana iyi nkuru imaze igihe nabonye kuri YouTube hamaze igihe za channel zose ziyobokamana zirebe iyobokamana zifite gahunda yo gushaka kwerekana ko kwizera ubuhanuzi atari byiza gusa udafite ijambo ry'Imana udafite ukundi kuntu kuze kuko ubuhanuzi bushobora kukuyobya iyo utagira discernment iyo gahunda iriho batanabimbwiye urabibona kiyo gahundiriwe ariko ndagira mu babwire guhanura byavuye ku mana gukora ibitangaza Imana irabitanga ibimenyetso n'ibitangaza Imana irabitanga neza ariko faites attention iki ni cyanditswe kitubwira ngo Satani ashobora neza kwigana ibintu ikintu Satani burya atigana muzi ni imbuto Satani ntashobora kuguha imbuto nziza aziguhe si imbuto ubwo biba ari umuco cyangwa ikintu wihangishijeho ariko za mbuto Yesu yavuze zigumaho Satani ntazigana ariko ibindi bintu byose kwivugisha neza kuvuga bibiliya cyane kurondora ibyanditswe byinshi kuzamuka ukamanuka kabiri cyuri ukagira ute hanyuma none ukabwira abantu gahanura ibyo byose mwene data ndagira ngo mwubwire uyu munsi byamvayishije itoro rya Kristo niyo mpamvu abana b'Imana iyo mudasoma ijambo ry'Imana mubigwamo iyo tudasoma ngo twimenyere Imana ninde Imana ikorite Imana ivuga ite uyu munsi hari ibintu byinshi bishukana ngo byabafite amavuta abuzuye imbaraga z'Imana bakora ibimenyetso n'ibitangaza yewe niyo batavuga ngo ikintu batazakubwira si kenshi uzabumva bavuga ngo ni bihane
ariko iyo satani yabimenye arahindura benuwo kamwigisha ati junyuzamo bihane bagire ngo ndagira ngo mbabwire mujye mwitonda nshuti z'umusaraba niba warakijijwe pe unkurikiye mbabarira wige kwisomera ijambo ry'Imana mbabarira ugenda nikaye nikaramu wimenyera Imana naho ubundi uzajya uzagendera ku bintu ngo urabizi ngo hari imbaraga zikomeye ngo urabizi bakoze ibi bakoze ibi nanze kubivugaho ariko qu'est-ce qu'on n'entend pas niki tutumva ngo abantu b'Imana barakora ibi kuziko byakoze itonde abakonikoni barabikoze abakonikoni barabyandikiwe kugira ngo wowe nange duhuguke ahubwo niba hari abantu dukuriye gutinya abo bakora ibyo bintu kugira ngo uzamenye ibiri byo none se mpakanye se kubimenyetso n'ibitangaza bitabaho no simbihakanye uziko Imana igi bihu wishaka uziko Imana iho umuntu gukiza indwara gusengera abantu bagakira ese uziko uzabibwirwa nuko nusengera abantu bagakira ashobora kugira cyangwa ntiyisengera akarwara uziko Imana izi kutanga ijambo ry'ubwenge guhishurirwa ukabwira umuntu ibintu ukarondora uziko Imana ibitanga Yes ni impano z'Imana ariko kugira ngo uzamenye ubifite atabihawe n'Imana no bifite yabihawe n'Imana bizaterwa no ubukristo bwawe na level aho ugeze umenye Imana Yesu adufashe cyane icyanyuma rero tugiye kuvugaho ni kumvira kumvira ibi by'ibitangaza ndabirangije ariko ndagira ngo nkubwire kumvira gukomeza kwizera Imana malgré tout Mose malgré kibimenyetso byabaye uriya mugabo akajya nangira umutima Mose rakome ndashaka kukubwira ikintu wikangwa nuko satana atahisa rekura ariko buriya haraza kuba ibindi bintu bimwemeza byabindi sinzi niba wari wagira muri situation uvuga utamva niba satani none hatumvise umva ntazumva wajya kubona ukabona apfumuri yahandi ukabona apfumuri yahandi ariko humura humura persevera komera uri muri iyi situation imana iramureka arakora ariko ejo irenza cyakindi yaherukaga gukora haleluya izazana imbaraga zirenza cyakindi yakozesha hari imana iteka izibyarira kuzageza igihe satana cika intege mu izina rya Yesu ibikeri ari amazi byari ibintu bituma Isirayeli Egiputa yose ibibona Imana idufashe cyane rero ndangirije ahantu ngo ntuki concentre kuri iki amaso yawe ntakaje ku kintu cyanze amaso yawe ajya atinda kuri instructions z'Imana amabwiriza iriho itanga Mose ntabwo yatinze areba ukuntu Farao yanze kurekura Mose yatinze kuri instructions z'Imana Ibyimana imubwiye akabikora. Ibyimana imubwiye ndagusengera nisengera. Ibanga ryo kugendana n'Imana ni uguhorana ugutwi kuvuga ngo wavuze iki? Urashaka iki? Mwene data, aho niho ibanga. Mose na Aroni bahangaga amaso Imana. Bahangaga amaso Imana gusa uvuze iki? Dukurikize iki? Kuko bari barangije kumenya ko Imana yo iri determine kuzahabavana. Nawe ndagira ngo nkubwire. Muri aya masengesho narabasabye tugitangira ngo mufate urupapuro n'ikayi. Mufate urupapuro n'ikaramu. Mujye wandika ngo uyu munsi numvise ndihana iki? Ngo nigeze kumva umwuka wera nyibutsa ko nigeze gukora gutya. Ngo numvise umwuka wera ambwira ngo nimbuje nkore gutya. Numvise umwuka wera ambwira ngo nimpaguruke. Numvise mu mutima Imana imbwira ibi. Ngiye kongera nyibaze niba ariyo. Tega amatwi hagata ugende ukora iby'Imana ikubwira gukora. Imana data wa twese ikugire neza. Mujye mwibuka instruction izo zafashije Petero. Petero yabwiye Yesu ati naraye ndoba atari ko kukubivuze ngiye kubikora. Mwibuke ababembe barakijijwe ari benshi Yesu arababwira ngo nimusubireyo mujye kwiyereka umutambyi Bibiliya irambwira ngo bakigenda haleluya iyo utangiye gukora iby'Imana yavuze cakarongo iyo utangiye gukora iby'Imana yavuze utangiye gusa gukora icy'Imana yavuze Imana yiheje icyubahiro ngo bakigende ibibembe birakira bamaze kumvira mwibuke namani ari ibira biranga ariko yemeye ibibembe birakira Yesu ashimwe cyane mwene data rero ndakubwira ngo abahero bose bo muri bibiliya babayeho baratsinzwe kenshi ariko barangije batsinze kubera kumvira Imana iri jambo ry'uyu munsi ratubwira ngo twumvire dupersevere twe gucika intege duhanga amaso Imana twe kureba ku kitari cyatungana duhanga amaso Imana niko ngusabira mana data tuje imbere yawe nkwereka mwami uwo nguvuga ngo mana
none aya masengesho yazageza ku munsi wa 39 ntacyo ndabona mwene data ndagira ngo nkubwire namani maze kuvuga nuko yibiye gatandatu kugeza ku njoro ya gatandatu bamubwiye karindwi uziko ntacyari cyagaragara mwene data uri kuvuga gutyo ngo nzagira nte none nibi bitakora mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti Yesu ari nyuma y'ijambo rye bizakora ahubwo se wowe uriho urakora iby'Imana ikubwira ahubwo se wowe kuva ijambo ritangira rinarangira tunasenga uriho urumva iki Imana ivuga ngo ugikore ndagushishikariza ndagusabira mwuka wera mushoboze mwuka wera shoboza mwene data mwuka wera shoboza abantu kugira ngo bubumve biteho ikintu uri kubabwira nabo bwabo bakigendere urakoze cyane kuwampera umugisha urakoze kubagirira neza urakoze kubahishurira urakoze kutwereka inzira dukwiriye kunyura urakoze kutwereka icyari cyarananiranye urakoze kutwereka amapfundo n'amasubyo urakoze kutwereka mwami inzira ikwiye Yesu shimwe ni mu izina rya Yesu Kristo tubisabye twizera ko biba bityo amen imana ibahe umugisha Reka sister Harriet atusezereho abasengera Imana ibane namwe cyumwe rukiza kandi icyumwe rucyumugisha. Amen. Hallelujah. Nshuti z'Imana reka dushimire Imana ku ijambo ryayo. Nukuri n'iby'agaciro kuba turi mu bihe byo gusenga no kwiyiriza. Reka dushimire Imana rero uyu munsi Nukuri mushumba dusengiye kugira ngo tubone imbaraga zo kwizera ndetse no kumvira Imana. Nukuri Imana iduhe kuyumvira kandi ndabasabira Imana kugira ngo imbaraga z'Imana, imbaraga zo kwiriza, imbaraga zo gusenga no kwizera iby'Imana yatubwiye ko bizasohora. Reka dushime Imana. Data mu izina rya Yesu Kristo duciye bugufi munsi y'ukuboko kwe gukomeye. Turagushimiye ko ibihe nk'ibi byo gusenga no kwizera turagushimiye ko mu bihe nk'ibi mwami nk'uko Mose yatumwaga ku Isiraheli mwami hari hayira kova authority waduhaye y'ubuyobozi bwacu ko biva kwejuru mwami twumva ijwi ryawe tukabyubaha kandi tukabyubahiriza ndetse imitima yacu yitegure kuvanwa mu rundi rwego tujyana mu rundi ubuzima bwacu bwitegure kuva mu yindi kayo kumva Imana no kongera kumva ijwi ry'Imana turasenga kugira ngo mwami nk'itorero nk'umuryango nk'igicaniro aho turi mu miryango yacu mu bana bacu mu bo twashakanye nabo mu rubyiruko mwami uduhe gushyira hamwe no kumvira ijwi ryawe humugisha buri muntu wese winjiye muri aya masengesho n'inshuti za Omega zumvishije iri jwi rikitaba kandi rikinjira muri aya masengesho bose bashoboze kandi twese hamwe uduhe umugisha twinjire mu bihe byo gusenga no kwakira ibyo ushaka mu izina rya Yesu Kristo dusenze twizeye kubikoze amen Imana ibaho umugisha